Akafande, wikwigora dose rwose, dore naje. Ahubwo ikibazo cyawe, amagambo uba ufite wagira ngo niyo atuma utanabona. Amagambo uba ufite niyo atuma utabona. Ubona ntabwo ufite n'amahane ngo bakwaye ibintu. Ngaho muryoherwa, fande. Uvuze ngo amagambo? Rata chérie, bon appétit. Zite, chérie? Meze neza, chéri wanjye afande. Ibyo ndavande ntabwo, chérie. Ndakumva, chéri. Iyo nkuni mbona usa nk'isafi ya usika na AK-47 cyangwa amasinigari. Chéri, wagireka kurukuta. Oya, ntabwo ndi kugusetsa, kuko ngiye nsetsa imbunda gusa iyo ihagurutse. Ubwo se ihagurutsa gute, chéri? Niba ushaka kubimenya, uretse nzabikwereka nuza kubonera umwuka. Hari ikibazo ku mbona utanyuze se? Ndanyuzwe, nta kibazo. Ese kubita ubwoba? Oya, nta bwoba mfite. Ugomba gutuza. Ntabwo wowe kuri sérieux cyane. Oya, nikomeze. N'uyu se n'igihe uri kumwe na chéri wawe. Ukagira ubwoba uri kumwe n'umuntu ukomeye. Nta kibazo, chéri. Mwiriwe, afande. Wamasere, reka tukabanza tukavuga, ukareka kutunyura. Ese mwiriwe? Kubaza, reka tukabanza tukavuga, ukareka kutunyura. Nifite abandi bakiriya ndi kwakira. None natwe turi umwijima, ntabwo tugaragara. Turagikumva, afande. Yego. Umbazanira iki? Ntabwo tugaragara. Ntabwo aricyo nashatse kuvuga, nabazaga ko mbakiriza iki. Ku buryo igihe cyose tumaze hano utari uri kutureba? Nabarebaga. Ntabwo watubonaga? Ntabonaga, afande. Tubakiriza iki? Gahabwa imvu zashyingurwamo amasebe. Urabona amagambo yose dutera. Ariko afande, iyo mvuga ugaceceka, nanjye mba nacecetse. Ariko chéri, wagireka. Oya, iyi mbwa y'umuseriveri imvugishije amagambo menshi. Ahubwo chéri, tubazanira iki? Uvuze ngo? Tura, afande. Ariko ntabwo imbwa zo kuba. Uvuze ngo? Aa, subiza, uvuze ngo? Nari ngo tubakiriza iki. Inde ni uko wari uvuze? Subiramo ibyo uvuze. Uvuze ngo? Ese afande, waretse amahane, mbwira icyo Chéri, baretse tubakiriza. bakatwakira. Oya, ritonde nawe. Uvuze ngo? Okay, nta kibazo, ngaho reka. Ariko buriya, chérie, nanga umuntu umvugisha amagambo atanu. None mvuganye na karyashya amagambo angana gutya, ntabwo ari kumwe. Basi afande, mushaka iki? Hari iki? Afande, murabanza ibyo kurya se cyangwa ibyo kunywa? Vuga ibyo uvuga, wamuhariwe. Chéri, waretse kwanza ukatuzanira ibyo kunywa. Hari amazi, hari jus z'abana, hari fanta, hari icyayi cy'amata na mukaru. Ako wamase we, uzi ko uri kuvuga nkenda kuruka. Uri kubona umugore wanjye twite ku buryo umuha igikoma cyangwa icyayi? Ariko afande, ibyo nari mbabwira ibyo by'abantu mukundana. Gakundana n'iminsi, gakundana n'urupfu, wamase we. Yavuze ngo avuga ubwoko bw'inzoga buhari. Okay, njyewe nzanira fanta. Imyenda bazana kuri afande. Papa, inzoga zihari, kubona mbwegetse ku buryo njyewe igikoma? Okay afande, hari red warage, hari kiwingo, hari Mützig nini, ndetse na dunda ubwonko. Uvuze ngo dunda? Dunda ubwonko. Ngo? Dunda ubwonko. Ko naragoye koko. Gihorere byose, uzana ibyo kurya. Ushobora iki? Afande, hari inkoko, hari inyama z'ihene, hari ubugari, hari umuceri, hari ibijumba n'imyumbati. Okay, tuzanira umuceri. Honyine? Ako wenda wakoresheje mu bwonko ko uko hari umuntu warya umuceri nta mboga. Biterwa na appétit ufite cyangwa inzara ufite. Ariko kambazanira agasosi k'inyama. Okay, gira vuba vuba. Chéri, uranyihanganira bavuze menshi, gusa uriya muhari ngomba kuwitendekaho mpaka. God have mercy Chéri, upon nawe us. mwihorere. Mureka, ngomba kumwitendeka hanze igice, ngomba kumwitendekaho mpaka amenya. Urabona amagambo yose mvugishije. Chéri, ndagukunda, uzanjyane ku mazi. Oh, uretse ko ku mazi nzakujyana kuri ruhurura nkwereke imvubu n'ingona. Chéri, chéri. Ushobora kuba utanzi. Have mercy upon Njyewe nanyuze za Lake Kivu, nyura imwimbo, nyura kuri kwa Tabura mu Buhinde ku kiyaga cyawe. Ya? Aho hantu hose ndahazi cyane, nzakujyana mutembereze rwose. Ibyo byose, chéri? Okay, si ibyo gusa chéri, hari Nei, Ngomba, Mweru, Pemba, Tumba, ni byinshi chéri. Ariko ndebera nkuramo, hari igihe wagendeye hashize iminota 10 yose, kajya undebe iminota 10. Akafande, wikwigora rwose, dore naje. Ahubwo ikibazo cyawe, amagambo uba ufite wagira ngo niyo atuma utanabona. God have mercy upon us. Amagambo uba ufite niyo atuma utabona, ubona ntabwo ufite n'amahane ngo baguhaye ibintu ngaho muryoherwa, fande. Uvuze ngo amagambo? Rata chéri, bon appétit. Ariko ukamenyera ukagera n'ubwo ugera ku mutungo wanjye, wamuhirimbira n'umugore wawe uburyo God mwitashe. have mercy upon us. Ko kuvuga nabi nkaho yakwiye. Ujye umenya amagambo, ujye umenya ururimi uvuga ku buryo, kuko hari igihe twazacika rw'uyu. Chéri, reka tujye. Se byaba bikimanutseho? Ngaho muryoherwe. Kanirinde ngandebe wanturuwe ko twagutumye umuceri tugize tugutuma ibitoki. Ariko mwabaye murya, ibindi nibiboneka ko ndaba Mu mbizi. byo twagutumye se harimo igitoki? Nabonye ufite amagambo upfa kuzana ibyo mbonye, ibindi nibiboneka ndabizana. Ko ujya undeba God have mercy upon us. cyangwa n'inyanyingi z'iwacu musanze hano, byibura hakaba ari icyo ziri kunyishyuza. Ibyo se, chéri? Nisije wambwira ngo nkura muhirimbiri nasanze hano cyangwa muri aka. Inde? Wowe ninde wundi turi kuvuga? Ese umbwira ko ukuntu umuntu ahera mu gitondo atesha umuntu umutwe kugeza izi saha? Reba ibyo twamutumye, reba ibyo azanye. Usumbuye ko utagenda, utegereje iki? Amafaranga. Hari umwanya. Ikada. God have mercy upon us. Urarya numa okay, ntabyo mvuga byinshi, reka mbere mabuze nivugane, nta kibazo. Kabwirwe nkuru, kabwirwe igihe uzapfira. Ibireka ze mwivuganire. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Umukozi arambwira ngo ninze ntore amafaranga. Se tutarangiza kurya mama? Ntacyo, nimurangize. Yego. Nta kibazo gihari. Mami, mbwira iyo nshuti yaduhaye ibiryo ize hano nyibwire. Reka mubwire.